Guhindura amategeko y'Imana agasimbuzwa amategeko y'abantu, ibintu Imana yavugiye ku musozi wa Sinayi kubisimbuza ibintu byashyizweho n'abantu, kwishyira hejuru k'ubutware bw'umuntu upfa agashaka kujya hejuru y'iby'Imana yavuze, gusimbuza icyumweru, umunsi wo gusenga wo ku cyumweru, kuwusimbuza isabato yigishwa na Bibiliya. Ibi ni byo bigize umugabane usoza umukino. Ariko mwiriwe, mwiriwe. Yaba uganira n'abantu, umuntu akakubwira ati: "Ariko ibyo bintu byanyu, uretse ibintu by'ibikabyo by'amadini byabishe mu mutwe, icy'ingenzi ni ugusenga Imana. Imana ntikurikiza aho wayisengera, Imana ntibireba iby'umunsi wayisengeraho. Imana yacu ni Imana y'iminsi yose, ikeneye gusenga iminsi yose. Ibyo bintu byanyu by'amasabato mukangisha." Igitabo kirambwiye ngo ibyo turimo koroshya nibyo bizaba bikomeye mu musozo w'imikino. Umugabane usoza w'uyu mukino ni ugusimbuza isabato igasimbuzwa iki? Icyumweru akaba aricyo gisimbura isabato. Nshuti zanjye, uyu mugoroba niyo mpamvu dukeneye gucengera cyane muri iki kintu. Bizaba byatewe n'iki? Byaje bite kugira ngo isabato itangatangwe ku buryo usigaye unayivuga ukabona abantu bagize isesemi, kandi igihe Imana yayivugaga kuri Sinayi Abisiraheli bari baryohewe? Muri iki gitabo nari ndimo kubasomera haranditse ngo igihe uku gusimbuzwa kuzaba kumaze kwemerwa n'isi yose, igihe isi yose izaba yakwemera ko isabato isimbuzwa icyumweru, Imana izihishurira abantu. Imana izahaguruka mu cyubahiro gikomeye inyeganyeza isi mu buryo buteye ubwoba. Kubera iki? Gukora ku isabato bizaba bivuze ngo wowe usuzuguye isabato usuzuguye akanwa k'uwatanze amategeko, kandi usuzuguye amagambo yaturutse mu kanwa k'Imana, Imana ubwayo niyo abagize gute? Abasuzuguye. Kubw'ibyo rero Imana izahaguruka irengere ukuri kwayo n'amategeko yayo. Imana izava mu buturo bwayo bwera izanywe no guhana abaturage batuye ku isi, ibahanira gukiranirwa kwabo, kandi isi nayo izagarura amaraso yayo, kandi isi ntizabasha guhisha abapfuye bo muri yo. Uyu munsi tugiye kwigana amagambo akomeye nahaye insanganyamatsiko ivuga ngo turi ku musozo w'irushanwa. Turi ku musozo w'iki? W'irushanwa. Cyitwa Ibihamya by'Itorero, volume ya 8, page 27, niho nasomye amagambo. Haranditswe ngo isi ni urubuga rwo gukiniraho, abakinnyi aribo baturage bayituyeho bari kwitegura gukina uruhare rwabo mu mukino ukomeye ugira gute? Uheruka. Ubwo birangiye isi ibaye ikibuga cyo gukiniraho, abakinnyi bahindutse abaturage b'isi, kandi hari umukino bagomba gukina bakagaragaza uruhare rwabo mu mukino uheruka ugomba kuba. Umukino uheruka ugomba guhuza ukuri n'ikinyoma, Kristo na Satani, abantu b'Imana n'abantu b'isi, abanyamwuka n'abanyamubiri. Byanga byakunda uri ku isi, waba uryama udasenze cyangwa ukaryama usenze, waba wemera Imana ko iriho cyangwa itariho, waba ukize cyangwa ukennye, waba ufite idini cyangwa ntaryo, hari umukino ugomba kuzagiramo uruhare. Byanga byagira gute? Byakunda. Amakipe ni abiri, kandi iyo umukino usoza wegereje, abakinnyi baritoza, buri mpande zose zitegura umukino, abafana bagerageza kwisiga amarangi, bakagerageza kurota intsinzi, ndetse mbere y'uko izo kipe zibonana uba usanga ibintu byashyushye. Reka mbabwire, niko bigomba kumera ku musozo w'intambara iri hagati ya Kristo nande? Na Satani. Igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 12 umurongo wa 7 hatwereka ko mu ijuru habaye intambara. Mikayeli ari we Kristo atabarira kurwana, arwanana n'ikiyoka. Ikiyoka ntabwo cyari cyonyine, kirwanana n'abamarayika bacyo. Ariko kubera iki? Bibiliya mu Byahishuwe 12, tujyane mu Byahishuwe 12. Kubera iki? Iki kibazo ngiye kubabaza mugitekerezeho. Byahishuwe 12 umurongo wa 7: "Mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwanana n'abamarayika bacyo, ariko Imana ishimwe, Bibiliya yaranditse ngo ntibagira gute? Ntibanesha." Iyi ntambara rero yabereye mu ijuru, Bibiliya igaragaza yuko iyi ntambara yamanutse ikimukira mu isi. Ariyo mpamvu Bibiliya iratangaje. Nimureba neza Bibiliya ku murongo wa 12 iravuga ngo: "Nuko rero wa juru we, namwe abaribamo nimwishime, naho wowe wa si we, nawe wa nyanja we, mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe kigize gute? Gitoya." Umukino rero urimutse. Buriya hari ukuntu umukino ubera ahantu, abantu bakaburana bati: "Oya, impamvu natsinzwe, ikibuga cyaranyereraga kandi abafana banjye ntabwo bari baguwe neza." Umukino wa Kirisito na Satani mu ijuru warangiye abamarayika bari hamwe na Yesu banesheje, ikiyoka cyirukanywe, kirangije gitegura match karundura. Satani arongera azana uyu mukino muri Edeni, igihe Adamu na Eva ku munsi wabo wo kugeragezwa uba wari umukino, kandi umukino wari wimukiye ku isi, kuko isi yari ihindutse ikibuga. Adamu na Eva bari abakinnyi bagomba kugiramo iki? Uruhare. Kuganira n'inzoka, kuzenguruka hafi y'igiti cyabuzanyijwe, byari bifitanye isano no kugaragaza ikipe urimo gufana. Byarangiye intsinzwi ibonetse hagati ya Adamu na Eva, ariko kuko Imana ifite uwanesheje mu ijuru, yemera ko uwo mwana w'Imana azamanuka akaza ku kibuga, akinjira mu ikipe y'ikiremwamuntu kugira ngo ajye abakinira, kandi niwe uzatsinda ibitego byinshi, agatsinda n'ibitego bisoza iki? Intambara. I Karuvari ntabwo yari scène yari irimo kuhakinirwa. Igihe Yesu yari ari ku musaraba yaravuze ngo: "Birarangiye." Bivuze ngo intsinzwi ya Adamu na Eva ikuweho igisuzuguriro, kubera yuko Adamu wa mbere aho yatsindiwe habonetse Adamu wa kabiri utsinze igitego cyemewe n'Imana. Niyo mpamvu igihe Yesu yazukaga, Mariya yari agiye kumukora, amubwira ati: "Winkoraho, ntarazamuka ngo njye kwa nde?" Buriya nagira mbabwire ngo umuhanga mu gutsinda igitego ntabwo akuramo imyenda ngo aserebure atarabanza kureba ko umusifuzi yagize gute? Yacyemeye. Ku bw'ibyo mu ijuru nibo bagombaga kwemeza niba intsinzi ya Yesu yageze ku musaruro. Abantu bari i Karuvari bagize uruhare mu mukino, ariko batazi ko bagize gute? Barufite. Ubu rero harimo harategurwa finale. Kirisito na Satani, amakipe yabo yombi, mbere mu ijuru bombi barwanaga bafite abamarayika, ariko Satani amaze kugera mu isi yabonye noneho n'abaturage. Kayini yahagurutse akorera nde? Satani. Nimurodi yahagurutse akorera nde? Satani. Abantu bagiye bakorera Satani kugeza ubwo uyu munsi wa none uramutse ukurikije ikipe ifite abafana benshi, ni ikipe yande? Ya Shitani. Ubu rero Imana irimo irategura abantu bazagira uruhare mu mukino ugira gute? Usoza. Muri iki gitabo nasomye haranditswe ngo imbaraga z'ikuzimu ziri gukora kugira ngo zihutishe ibihe bisoza umukino. Imbaraga za hehe? Abagore bagomba kwambara nabi, abanyapolitike bakongorerwa na Satani, abanyamadini bagakorana n'abadayimoni, abaturage b'isi bakayoborwa n'umubiri, ibintu bikaba akajagari kugira ngo umukino ugire gute? Wihute. Ndimo ndababwira amagambo nasomye mu Bihamya by'Itorero, volume ya kangahe? Ya 8, page 27 na page 28. Ibihamya by'Itorero, volume ya 7, nari ndimo kubabwira page ya 8. Page, volume ya 7, Ibihamya by'Itorero, page ya 141. Ho nasomye amagambo yerura uwo mukino. Ese uwo mukino uzaba ari uwuhe? Ese Kirisito na Satani bazakodesha stade yo mu Burayi, abafana babo bajye kuhahurira, abamarayika bajye mu kibuga na Kirisito bakinane na Satani? Oya. Uyu mukino umeze ute? Kuri iyi paje nasomye amagambo yampumuye. Ni amagambo avuga ngo guhindura amategeko y'Imana agasimbuzwa amategeko y'abantu. Ibintu Imana yavugiye ku musozi wa Sinayi, kubisimbuza ibintu byashyizweho n'abantu, kwishyira hejuru k'ubutware bw'umuntu upfa, agashaka kujya hejuru y'iby'Imana yavuze, gusimbuza icyumweru, umunsi wo gusenga wo ku cyumweru, kuwusimbuza isabato yigishwa na Bibiliya. Ibi ni byo bigize umugabane usoza umukino. Ariko mwiriwe, mwiriwe. Yaba uganira n'abantu, umuntu akakubwira ati: "Ariko ibyo bintu byanyu, uretse ibintu by'ibikabyo by'amadini byabishe mu mutwe, icy'ingenzi ni ugusenga Imana. Imana ntikurikiza aho wayisengera, Imana ntibireba iby'umunsi wayisengeraho. Imana yacu ni Imana y'iminsi yose, ikeneye gusenga iminsi yose. Ibyo bintu byanyu by'amasabato muba mukangisha." Igitabo kirambwiye ngo ibyo turimo koroshya nibyo bizaba bikomeye mu musozo w'imikino. Umugabane usoza w'uyu mukino ni ugusimbuza isabato igasimbuzwa iki? Icyumweru akaba aricyo gisimbura isabato. Nshuti zanjye, uyu mugoroba niyo mpamvu dukeneye gucengera cyane muri iki kintu. Bizaba byatewe n'iki? Byaje bite kugira ngo isabato itangatangwe ku buryo usigaye unayivuga ukabona abantu bagize isesemi, kandi igihe Imana yayivugaga kuri Sinayi Abisiraheli bari baryohewe? Muri iki gitabo nari ndimo kubasomera haranditse ngo igihe uku gusimbuzwa kuzaba kumaze kwemerwa n'isi yose, igihe isi yose izaba yakwemera ko isabato isimbuzwa icyumweru, Imana izihishurira abantu. Imana izahaguruka mu cyubahiro gikomeye, inyeganyeza isi mu buryo buteye ubwoba. Kubera iki? Gukora ku isabato bizaba bivuze ngo wowe usuzuguye isabato, usuzuguye akanwa k'uwatanze amategeko, kandi usuzuguye amagambo yaturutse mu kanwa k'Imana, Imana ubwayo niyo abagize gute? Abasuzuguye. Kubw'ibyo rero Imana izahaguruka irengere ukuri kwayo n'amategeko yayo. Imana izava mu buturo bwayo bwera izanywe no guhana abaturage batuye ku isi, ibahanira gukiranirwa kwabo, kandi isi nayo izagarura amaraso yayo, kandi isi ntizabasha guhisha abapfuye bo muri yo. Uyu munsi abantu barimo barapfa batamenya ijambo ry'Imana, ariko mu buryo budasanzwe Satani arimo arica abantu bahagaze. Dawidi ahereye kuri ibyo yaravuze ngo: "Mana, unzurishe amategeko yawe." Amen. Nshuti zanjye, mwakwibaza muti: "Ni iki cyatumye Imana itanga amategeko 10?" Nimureba neza mu Kuva igice cya 20, Kuva igice cya 20, Imana yari ifite umugambi mwiza. Umugambi wayo ni uwuhe? Imana yagendanaga n'abantu batinze muri Egiputa, bari barabayeho bayoborwa n'umubiri, bayoborwa n'ibyaha. Imana rero ijambo ryayo riravuga ngo nta bantu bashobora kugendana batagize gute? Basasezeranye. Ku bw'ibyo rero Imana yifuje kugirana n'ubwoko bwayo isezerano. Nta gihe na kimwe Imana izakura umuntu mu Egiputa ngo ibure kugirana nawe isezerano. Kandi mu isezerano Imana izagirana nawe igukuye mu Egiputa harimo ijambo rivuga ngo ntukakore ibi kubera ko nagukuye mu Egiputa, ntugakore ibi kubera ko nagukuye mu Egiputa. Mu magambo make, uburokore bwubatswe n'amagambo atubuza gukora ibyo twakoraga mu Egiputa. Ukwiye kumenya rero icyatumye Imana itanga amategeko yayo. Nshuti zanjye, mu gitabo kimfasha gusobanukirwa Bibiliya cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, bagaragaje aya mategeko y'Imana. Ni amategeko 10 yoroshye, magufiya, ariko yari afite ubusobanuro budasanzwe. Iyaba leta zo mu isi zamenyaga impamvu yatumye Imana itanga amategeko ku musozi wa Sinayi, baramutse bashatse aya mategeko 10 y'Imana bakayerereza akaba ariyo ayobora amarangamutima n'imitekerereze y'abaturage, leta zimwe zazaza ziba zifite amahoro aruta ayo zifite uyu munsi. Itegeko rya mbere. Igihe Imana yatangaga amategeko, yarabanje yitegereza Abisiraheli, irababwira iti: "Ntukagire izindi mana mu maso yanjye." Mu maso y'Imana ni ikosa rikomeye kugira ikindi kintu gitwara umwanya w'Imana. Noneho rero bwo ni akaga kugira ikindi kintu wita Imana. Iri tegeko, ikintu cyose dukundwakaza kiganisha ku kugabanya urukundo dukunda Imana, icyo kintu gishobora no kuba inkomyi mu murimo tugomba kuyikorera. Bene icyo kintu cyose kiba gihindutse igiki? Ikigirwamana. Hari igihe ushakana n'umuntu akakubera ikigirwamana. Ku rusengero ntuzahagaruke. Erega kubaka nta mikino irimo. Ntazajya ku rusengero, umugabo wanjye akarakara, n'ubundi ukazaza wirirwa aho ngaho agutuma amabyeru yazana n'ibiki byose. Umunsi umwe n'ubundi Imana warayitaye. Uzajya guhura n'umuntu akubwira ati: "Amakuru ni meza, uzi ko nari nzi ko tuzahura warananutse? Ese ibintu by'umugabo wawe buriya nta n'ibyo ujya umenya? Reka da, mba nibereye mu rugo, sinjya mpava. Erega kubaka nta mikino ibamo, mba nibereye mu rugo ugira ngo amakuru ndayamenya. Yo, ubu ntabwo uzi ko umugabo wawe asigaye afite umugore wa kabiri hariya hakurya? Oya, baza n'abantu, maze n'abanyegare bose barabizi, baza abanyegare." Umumama akagenda: "None se uriya mugabo uciye aha ngaha hano hepfo ahantu atuye ni kuri cya kigore cy'ikiyobe gishyashya hano hepfo?" Ukavuga uti: Kubera iki waryamiye Imana ngo urimo urashaka umugabo?" Ariko umugabo wawe ni byiza, yakubereye inshuti, ariko wamubitse mu mwanya Imana yagombaga kubikwamo, ku buryo yabaye ikigirwamana, ntibishobora kuzakugwa amahoro. Hari ababyeyi babyara abana, abana babo bakababera nk'ibigirwamana. Aburahamu akimara kubyara Isaka, umwanya wo gusenga waratakaye, umwanya w'Imana uratakara. Buri mwanya Aburahamu yabaga ateruye kabebe ameze neza, amureba. Imana ibona ikibazo cyavutse. Aburahamu ko yahoraga ku gicaniro mu gitondo na nimugoroba, Aburahamu saa 9 ko yabaga arimo gutamba, ko imitekerereze ya Aburahamu nayikontoreye mu bihe by'akaga, ibibazo bivutse ni ibihe? Imana ibyutsa Aburahamu nijoro: "Haguruka ujye kuntambira umwana wawe w'ikinege." Aburahamu abanza kuvuga ati: "Oya, ntabwo ari Imana ibivuze." Asenga gatatu biranga. Arangije abona nta kundi biri bugende, yahagurukanye umwana agenda. Sinzi, ntabwo nzi uko yagiye atekereza, ariko yazamukanye agahinda ku musozi. Imana ageze ku musozi, Imana yamubwira iti: "Mutambe." Aburahamu afunga umwana w'amaguru n'amaboko, amureba mu maso, aravuga ati: "Kwa heri." Ariko Imana ikintu yakoze, igihe yari agiye kumanura icyuma ngo atambe umwana we, marayika uvuye mu ijuru yakoresheje iminota ingana niyo yakoresheje mu gutabara Saduraka, Meshake nande. Yaramanutse, icyuma kikimanuka cyagiye kujya kugera hagati, marayika avuye mu ijuru ageze mu isi. Dufite Imana itabara byihuse, si y'ibigirwamana. Dufite abamaze kugira inzara z'ibigirwamana, dufite abantu bafite amasura yabaye ibigirwamana, dufite ab'imyenda abereye ibigirwamana, ku buryo yicara uwo mwenda yaba atawubonye akakubwira umugabo ati: "Jya gusenga, sindi bugeyo." Uzi ko baherutse kumbaza ngo ko mpora muri kiriya gitenge napfushije umugabo? Kuko papa kana waguze umwenda w'abagabo ukagaragaza ko uriho koko. Ibigirwamana mu makorari, dufitemo abantu bamaze kuba ibigirwamana. Usanga umuyobozi wa korari yagiye kwinginga umuririmbyi utakinaboneka: "Shambabarira ugaruke kabisa, korari yampfanye neza neza. Erega buriya nubwo ubona mfite 30 n'ingwiza murongo, ni ukubabona buzuye hariya. Wowe umwe iyo waje urazunguza ikibuga bakemera. Sha, wambabariye koko." Ibigirwamana, ntuzagire na rimwe umuntu uhindura iki kigirwamana. Itegeko rya kabiri, Imana yivugiye ngo: "Ntukiremere igishushanyo kibajwe." Ni ikosa rikomeye gufata Imana, gufata ababa mu ijuru, gufata Yesu, ugakora ikintu cy'igipupe ngo urimo uramwigana. Igihe Abisiraheli Imana yabiyerekaga, nta shusho babonye. Niko Imana tuyibonera mu kwizera. Bibiliya iravuga ngo Kristo Yesu niwe shusho y'Imana itagize gute? Itaboneka. Ariko abantu bafite amashusho amwe bayise ya Bikira Mariya, ayandi mashusho bayise ya Yezu, ayandi bayise ya Yosefu na Gaburiyeli. Abantu bafite ibintu basenga. Reka ngire ikintu mbabwira, ngo iyo umuntu asenze ibishushanyo aba agaragaje yuko amategeko y'Imana atayashaka mu buzima bwe. Kimwe mu bintu amadini y'ibinyoma yakoze kugira ngo amategeko y'Imana atabone umwanya, bagiye gusenga ibigirwamana. Inshuti zanjye, gusenga ibishushanyo, iri tegeko ribuzanya gusenga amashusho n'ibindi bintu bisa bityo bigasimbuzwa Imana. Amahanga menshi y'abapagani yavugaga ko amashusho yabo asengwa ari ibimenyetso byoroheje bifashisha gusenga Imana. Nyamara Imana yavuze ko uko gusenga ari icyaha. Kugerageza kwerekana Imana ihoraho hakoreshejwe ibintu bifatika bicishije bugufi uko umuntu yumva Imana, ibyo bintu ni icyaha. Barabanje baratujijisha, bafata abagabo bo muri za Amerika bakina amafilime b'ibisambo, b'indaya, babakinisha amafilime, baravuga ngo ni filime yande? Ya Yesu. Baratugoronzora we, turazerekana. Umugabo bamutikura, ukabona umuntu arimo ararira ngo Yesu barimo baramukubita. Byahe? Barimo barakubita Umunyamerika. Baradukoroniza ku buryo abantu basigaye bagenda mu makofi yabo. Uri mu modoka, imodoka yabura feri, ukajya kubona ukabona umuntu akuyemo agafata ati: "Yesu wanjye mba hafi." Waheye, waheye. Mutekereza ko mu gihe cya Yesu ishapure yari iriho? Ntayo. Intumwa zarinze zipfa ishapure idahari. Mariya yari umubyeyi usanzwe, bamwubahiraga yuko yabyaye Umukiza. Ariko Bibiliya itwereka ko ku munsi wa Pentekosti Mariya nawe yari ari mu bandi basengaga ngo Imana ibavubire imbaraga ya Mwuka, kuko nawe yari umunyantege nke nk'abandi. Byarangiye abaye Imana ate? Byarangiye asenzwe ate? Imana ariko ni umuhanga. Imana yabonye Mose namara gupfa, Abisirayeli bakabura inzira kubera ko bamukundaga cyane, bazataburura umurambo wa Mose bakawubaza inzira. Imana izamukana Mose na Yosuwa. Yosuwa amanuka umusozi, Mose apfira ku musozi hejuru. Bibiliya iravuga ngo Imana iramushyingura, abantu bahiga igituro cye, bagira gute? Barakibura. Mu gitabo cya Yuda, ijambo ry'Imana ku murongo wa 9 hatubwira ko Yesu Kirisito yashwanye na Satani bapfa umurambo wande? Kubera ko gushyingurwa neza, umuntu ashyingurwa neza ryari? Ntabwo biterwa n'irimbi washyinguwemo, ntibiterwa n'amagambo bavugiye ku irimbi, ntibiterwa na cortège nini yari iri inyuma yawe. Ugomba gushyingurwa ukava mu buzima Yesu aza aho uri, ku buryo ashobora kuburanira igituro cyawe. Inshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo umuntu iyo apfuye biba birangiye. Ijambo ry'Imana ritwereka ko ngo icyo Imana yakoze kuri Mose ni nacyo yakoze kuri Mariya. Imana yarabibonaga ko igihe kizagera abantu bagatangira kumwita ambasaderi w'isi n'ijuru, umwamikazi w'isi n'ijuru, ndetse bagatangira kuvuga ko mbere y'uko Imana igira abantu mu bitekerezo, Bikira Mariya ari we yari igize gute? Yari ifite mu bitekerezo. Imana imaze kubona ibyo, n'uyu munsi wa none igituro cya Mariya cyarabuze, cyarabuze. Abahanga mu kwesikoroka bahita bavuga ngo ubwo rero ubwo cyabuze yagiye mu ijuru. Hoya, Imana yanze ko abantu bazafata nk'uko bafata urupfu rwa Yesu n'umuzuko we, niko byari kuzarangira urupfu n'umuzuko bya Mariya nabyo bimize ibya Yesu. Inshuti zanjye, iri ni itegeko ritubuza ibishushanyo. Icyo waba ugendereye cyose, ntabwo ukwiye gufata Imana ugiye gusenga ngo ugire ikintu gifatika wifashisha. Ni uburyo bw'abapagani. Itegeko rya gatatu ryavugaga ngo iki? Muri iri tegeko rya kabiri, Imana yagaragaje abantu bakiranirwa, umusaruro bazakuramo, n'abantu bakunda Imana. Abakunda Imana bakitondera amategeko yayo, Imana yavuze yuko abo bantu izabana nabo kugeza ku buzukuruza babo b'igihe ibihe 1000. Mu magambo make, gukurikiza amategeko y'Imana ntibigira umupaka ku migisha y'Imana, ibizakomaho ibihe 1000. Ariko mwumve, abantu b'abakiranirwa: "Mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga." Ni ukuvuga ngo iyo abantu banze Imana n'amategeko yayo, batangira no kuzaza babyara abana badashaka Imana. Inshuti zanjye, itegeko rya gatatu ryaravuga ngo ntukavugire ubusa izina ryande? Ry'Uwiteka. Kubera iki? Abahanuzi barimo Yesaya, Yeremiya na Ezekiyeli, muzabona buri gihe. Yuko iyo izina ry'Uwiteka ryajyaga kuvugwa, abamarayika ngo babaga bafite amababa atandatu: abiri bayatwikirizaga ibirenge, abiri bakayatwikiriza mu maso, ayandi bakayapfuka, ngo kugira ngo bavuge izina ry'Imana. Ariko nagira ngo mbabwire uyu munsi wa none, izina ry'Imana ryabaye izina risanzwe. Ubundi nta n'umuntu wakagombye kuba yagiye mu mafuti ngo aze kuza kurivuga, ariko umuntu ava kwiba akaza akarivuga da, umuntu arava gusambana akaza akarivuga, umuntu ava gukubita umugore akaza kuruhimba akarivuga. Abarivugaga nabi kera barahagwaga, ariko turi mu gihe izina ry'Imana ryabaye ikintu gisanzwe. Harimo n'abandi baje muri Bibiliya. Imana ifitemo amazina arenga 156, ariko hari abo uzumva bakubwira ngo Imana ifite izina rimwe. Bibiliya, Imana yagiye yitwa amazina bitewe n'icyo igiye kumarira inyoko muntu muri icyo gihe. Inshuti zanjye, nagira ngo mbabwire iri tegeko: kurahira ibinyoma ndetse no gupfa kurahira, iri tegeko ntabwo ari ibyo ritubuza gusa, ahubwo rinatubuza gukoresha izina ry'Imana mu buryo bworoheje bw'imikino, nta kintu twitayeho. Dusuzugura Imana rero binyuze mu kuyivuga tutabitekerejeho mu biganiro bisanzwe, mu kuyivuga mu bintu bidafite agaciro, ndetse no guhora tuvuga izina ryayo tutabikuye ku mutima. Uba urimo kwica itegeko rya gatatu. Teremusi ijya guhengama, Yesu! Ariko mbabazi, ubundi izina rya Yesu ni ryo gukoresha teremusi igiye guhanuka? Ryari izina ryakoreshwaga ngo birukane abadayimoni. Inshuti zanjye, Imana yitegereje ubuzima bw'abantu n'iminaniro yabo. Imana yitegereza uburyo abantu bakeneye kwezwa. Itegeko rya kane, Imana yaravuze ngo: "Wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ujye ukora, aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose, ariko uwa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose uwukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe." Bibiliya irakomeza. Isabato ntabwo ivugwa hano nk'aho ari umuhango mushya, kuko Imana yari yarayihaye Adamu. Niyo mpamvu isabato si iy'Abayuda, kandi nanone isabato si iy'Abadivanisiti. Ubwo Imana yahaye Adamu isabato, yayihaye abantu bose bakomoka kuri nde? Kuri Adamu. Itangirira igice cya 2, umurongo wa 1 kugeza ku wa 3. Imana irakora mu minsi 6, wa karindwi iraruhuka. Uwo munsi wa karindwi iwuha umugisha kandi iraweza. Wowe ushaka umugisha, wowe ushaka kwezwa, ni ibintu Imana yashyize mu munsi w'iki? W'isabato. Icyakora nuba udashaka umugisha, ukaba utagishaka kwezwa, isabato nta kizabigize gute? Nta kizabivuze kuri wowe. Itegeko rya kane Imana imaze kuritanga, tuzakomeza kugenda twigana umushinga Imana ifite wo kugira ngo iri tegeko ryongere rigire imizi mu mitima yacu. Itegeko rya gatanu, Imana yaravuze ngo: "Wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha." Mu kanya nari ndimo gusoma, barimo kuvuga ko imbaraga itegeko ryo kubaha so na nyoko rifite zingana n'imbaraga isabato igize gute? Ifite. Abantu uzabona kubaha ababyeyi bidashoboka, ntibashobora no kubaha umubyeyi wacu wo mu ijuru ngo baruhuke isabato. Iri tegeko riravuga ngo iki? Ababyeyi bakwiriye gukundwa no kubahwa ku rwego undi muntu wese atagezaho. Imana ubwayo yahaye ababyeyi inshingano yo kwita kuri abo bana baragijwe. Imana yagemagarirwa kurinda icyubahiro cyabo, kuko iyo urinze icyubahiro cy'umubyeyi, uba urimo kurinda icyubahiro cyande? Cyawe. Inshuti zanjye, iri ni itegeko rigiye kubuza abantu ubwami bw'Imana. Isabato yo abanyamadini usanga arimo kuvuga ngo yavuyeho, ariko nagira mbabwire ikintu gitangaje: itegeko rimwe iyo urikuyeho, n'irindi birangira ritagihari. Abantu bamaze kuvuga ko isabato nta kintu imaze, muzabasanga n'ubundi bisanze ari abasambanyi nubwo batabishaka. Itegeko rya gatandatu Imana yatanze ryari ririmo umushinga, ryaravuga ngo: "Ntukice." Iri ngiri Imana yarigize rigufi kugira ngo umuntu atazajya kwica agahita avuga ati ntabwo ryasobanutse. Ntukice. Ibikorwa byose bigendereye gukuraho ubuzima mbere y'igihe, gukuramo inda, kuza gusura umuntu kwa muganga, warangiza ugahita ubwira muganga uti: "Ndabona n'ubundi atazakira, ni ukurushywa n'ubusa mu munyonge." Kuza ukareba umuntu umusuye arwaye, ukabona ararembye. Ugahita ubwira abantu uti: "Ntabwo ari burare pe, arapfuye pe." Ariko mwagiye musenga Imana igakiza aho kwica abantu mukibageraho. Ntukice. Igitekerezo kidutera kwifuza kugirira umuntu nabi, kwihugiraho ntiwite ku bakene, uba uri umwicanyi. Gukabya mu kwita ku mubiri wawe ku buryo bwose, kwihotora bitari ngombwa, imirimo irengeje urugero yakwangiza ubuzima, ibyo byose ni ukwica itegeko rya gatandatu ku rwego runaka. Abantu bakora cyane, ugakora kugeza igihe ujya kubona ukabona umuntu arimo arakora, agahita akubwira ati: "Reka mbanze nkubita agakawa." Akagakubita, ukabona byiringiye amaso ngo: "Nongeye mbaye mushyashya." Ukamaze uti: "Se umaze iminsi ukora, umaze iminsi ingahe?" "Oya, ubundi urabona naje hano jeudi, harya uyu munsi turi kuwa kangahe?" Ukamubwira uti: "Ni mardi." "Ubwo maze iminsi ingahe ntaryama?" Ukayimubarira: jeudi nijoro, vendredi, samedi, dimanche. Ari aho ngaho yaranutse mu kanwa, yarazanye ubutuna, adasohoka, ngo arimo arashaka iki? Amafaranga. Uri umwicanyi, ijuru rizagushinja kwica ubuzima bwawe. Bibiliya ivuga ko abantu baramya inyamaswa, ikizabaranga bazaba bataruhuka ku manywa na ryari. Ikizaranga abantu b'Imana, bagomba gututubikana, kuko gututubikana kuzabahesha umutsima, ariko bagomba no kuruhuka, kuko Imana ibategeka kugira gute? Kuruhuka. Sigaye ugenda ukabona umuntu akakubwira ati: "Rero sinzi hano naringiye." Hano baba bariyahuza ibintu by'amakawa. Undi wajya kubona ukabona arimo aranywa bya energy, arangiza igicupa ajugunya hariya, afata ikindi, ugasanga umuntu anyweye bine. Muzabirebe biriya bintu, banavuga yuko umugore utwite atemererwa no kukinywaho. Ubundi buriya mu buzima ikintu batemerera umugore utwite, nawe wowe si ngombwa ko waba utwite, n'ushaka gutera inda ntazakinywe, kuko ibintu barinda umugore utwite ni ibintu byose tuba dusanganywe, nta kintu bimariye umubiri wacu. Nimukomeze mwirenze energy rero, nimukomeze mwirenze inuza. Nabonye usigaye ujya kubona ukaba abantu basataniye bavumbura ibintu byinshi byo kunywa. Ujya ahantu ukabona umuntu ameze nk'uri mu ntebe ya penetensiya, ukabona yirengeje akantu kangana gutya, akakajugunyayo, ukabaza se ako kantu ni agacyo, ukumva kubwira ikizina utazi. Abamotari, abaki n'abakirisitu baba ariyo. Hari aho ujya kubona ukabona umuntu anyweye akanazunguje ijosi, ukamaze uti bita, ati: "Ndimo ndubaka umubiri wa hehe?" Abicanyi, kwanga umuntu mu mutima, kwifuriza umuntu ibibi, kurobanura abantu ku moko, kugira uburakari bubangutse kugeza ubwo ushobora gukuraho umuntu, ibyo byose ni ubwicanyi. Njya nshimira Imana yuko dufite leta nziza, ariko nagira ngo mbabwire, abantu ni abagome mu mitima yabo, kandi mu mitima leta ntirebayo, ariko mu ijuru hari Imana ikurikirana abantu, ikamenya ibiri mu mutima. Kwicara hakaba hari umuntu muririmbana, wabona yaje muri repetisiyo ugahita wicara, akakubaza bati: "Ko wari muzima mu gitondo, bigenze gute?" "Oya, ndumva ntari buririmbe." Yasohoka akabwira undi mugenzi we ati: "Njye navuze ko kiriya gitipe ntazongera guhagarara nacyo." Singiye kukubeshya, iyo mpagaze muri korari arimo, mpita numva ikintu cy'igisesemi kizamutse, buriya mpagurutse nenda kuruka. Ubwo uri umuntu. Mukarebana akikureba umunsi wa mbere, ni impamo pe, singiye kukubeshya, ngewe iwacu tuvugisha ukuri. Pasita, ndakurebye mbona amaraso yanjye n'ayawe ntibihura pe, kandi sinjya mbi ndyarya, mbonye tutahuza, ariko ni urwangano, si urwangano, ni urwangano. Ikizakubwira yuko Satani yinjiye mu mutima wawe, itegeko rya ntukice niryo rya mbere uheraho. Ubu abantu bongeye bagaruye amarozi mu nsengero, mu madini atandukanye y'abarokore. Maze iminsi numva abantu, umuntu arimo guhagarara imbere ngo barandoze, ngo baranyanga. Ibyo bintu no mu tubari, umva abantu bo mu tubari bazarogana, no mu nsengero barogana. Ejo bundi nabonye umuntu ahantu ntuye yasinze, arimo kugendana icupa ry'inzoga ariko yashyizemo urutoki, mbona akazaza agenda agwanda maze aseka utariteretse hasi, ati: "Oya," ati: "Hano bakurangiza." None bizaba no mu rusengero. Ubu ababyeyi bari aha ngaha basenga bagahumiriza bateruye abana ni bangahe? Baramuhabije, baramubwira bati: "Uzakanura nabi ushiduke bamurangije." Base nk'umuntu uza kurogera mu rusengero koko, akaza kuroga ubukwe, akaza nkawe koko, urakerezwa n'iki? Ubu urabona hari ahantu heza ho kurogera? Kuburira ijuru aho abandi baribonera, kuburira umutuzo aho abandi bawukura, kuburira umugisha aho abandi bawubonera. Umuntu wese uri hano ufite umuntu yanga, reka ngire ikintu mbabwira. Aho bigeze guturuka uyu munsi, n'umuntu naza kukubwira amakuru y'umuntu wakugiriye nabi. Dawidi, akagabo kamwe kamuzaniye amakuru, kaza kirukanka kamuzanira ikamba ryande? Rya Sawuri. Karamubwira kati: "Ye, ibyabaye biragahora biba ku mwanzi wawe." Uwo mugabo ngo yari azi ko Dawidi ari bumuhe promotion. Dawidi aramubaza ati: "Se bita?" Ati: "Sawuri yapfuye, dore n'ikamba rye ndarikuzaniye kugira ngo umenye ko yapfuye, umenye ko amahoro yawe abonetse." Dawidi, nimureba muri Bibiliya, Dawidi yararize kugeza ubwo yavumye n'umusozi Sawuri yaguyeho. Yarababaye, aravuga ngo: "Uyu munsi Isiraheli ibuze umuntu ugize gute uko ukomeye." Dawidi yarize nta buryarya. Amaze kurira, uburakari bushize, ahamagara cya kigabo ati: "Ninde wakubwiye kuzana iyi nkuru?" Undi arangije ati: "Nabonaga," ati, "ngewe namugezeho nsanga bimeze gutya, arangije arambwira ngo nimutikure inkota, ndayimutikura, ariko aya makuru yarashyushye, ntabwo nagombaga kuyararana." Dawidi arangije ati: "Imana yo mu ijuru ntimbare, kuko wagiye utabishinzwe." Mu Bisiraheli bagiraga bitwa abavuzi b'amacumu. Bari abantu babaga baratoranyirijwe kuvuga inkuru mbi, kuko babaga bafite ukuntu bitwara, bari bemererwa kuvuga amakuru yose mabi ukayakira. Ariko reka mbahe urugero: umuntu wazanye inkuru y'uko Abusalomu yapfuye, mwabonye uko yaje? Yaje yirukanka. Umuntu aramubwira ati: "Ariko ibi bintu wirukankamo ko atari ibyawe, wagabanyije umuvuduko?" Ati: "Oya, iyi nkuru ndayishyira Dawidi." Abageze kuri Dawidi ati: "Ya ya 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 ya, ibyabaye kuri Abusalomu birakaba ku banzi bawe." Dawidi arabanza aririra umwana, arangije ati: "Iki kigabo nacyo ni mu giti kure." Kangire ikintu mbabwira: igihe kirageze ngo umuntu uzaza ukuzanira amakuru mabi aturutse ku mwanzi wawe, ujye ushaka uburyo umwimira yo kukwanduza. Niba ushaka kubaho neza no kumererwa neza. Umugabo yaragutaye, abakuzanira amakuru nta n'ikintu bimaze. Umugore mwaratandukanye, gutwara abana, gutwara umutungo, uhinduka umusazi. Amakuru nta kintu akenewe. Amakuru wowe ukeneye ni amakuru ava mu ijuru gusa, niyo yonyine yaguhumuriza. Ku bw'ibyo rero, nshuti zanjye, hari abantu bashinzwe kuzamura urwango muri twebwe. Hari n'umuntu mubi inshuti, agahita akubaza ati: "Kuki ugendana na Musoni? Ugendana na Musoni gute?" Ukamubwira uti: "Rero Musoni twarabanye, singiye kukubeshya, ngewe Musoni ndamwanga. Ubwo rero niba uri inshuti yanjye, shaka ukuntu wanga nde." Ariko ubwo bujiji ko kugeze ku rwego wanga n'umuntu umwangiye undi? Bibiliya, Imana yatanze itegeko rya karindwi: "Ntugasambane." Iri tegeko riragutse cyane. Iri tegeko ntiribuzanye ibikorwa byo kwiyandarika gusa, ahubwo ibitekerezo n'ibyifuzo by'irari, cyangwa igikorwa icyo ari cyo cyose kigamije gukangura ibyo bitekerezo by'irari n'ibyifuzo, ni ubusambanyi. Buriya abagabo muri ino minsi y'imperuka, utu tugabo tw'udutinganyi, aba bantu ngo bitwa ngo ni abapfubuzi, baba bafite utuntu bakora kubera ko Satani yabigishije ibintu bakwikora bagakangura amarangamutima apfuye mu bagore. Abagore nabo, ndetse n'abakobwa b'ibirara, bafite ukuntu kwabo bakora kugira ngo bice mu mutwe y'abantu babari imbere. Ubusambanyi bumaze abantu mu nsengero, abantu bashize. Cyakora ukabona umunsi umwe nagiye kubona ndi ahantu mu gitaramo, umukobwa mwiza araririmba, yari umusitari icyo gihe, hari nko muri za 2005. Umuntu aricara abona biranze, abandi bagendaga bapfumbatisha wa mukobwa amafaranga, bagenda bayamuhereza. Umunyagwa arakomeza areba umukobwa, umukobwa nawe si ukurerembura ibikabyara. Bureka njye ikintu mbabwira: mwari muzi ko hari abantu basigaye bakora ibimenyetso by'abapagani bakabikorera ku ruhimbi? Kangura amarangamutima y'abagabo hano kugira ngo uzamure amarangamutima apfuye. Hano harimo abagabo baje rega barimo gusamba n'ubundi barabuze uwo basambana. Hari ukuntu umuntu aba amaze iminsi asamba, asamba wenyine, aricara, nta mafaranga yari afite, aca udupapuro. Aca udupapuro, abandi bagenda aragenda. Arangije, amaze guca twa dupapuro, aragenda. Ntabwo tuzi ikintu yashyize mu isutiye ye, kuko yaragiye ajya mu isutiye y'umuririmbyi ashyiramo. Arangije afata twa dupapuro atujugunya hejuru ye, abantu bakoma amashyi. Buriya yatashye ka kamere kanezera, avuga ati: "Byibuze mbigezeho." Kugeza ubwo hari abagore baba baramaze kumenya abagabo bandariye, bandavuye. Ujya kubona ukabona umugabo ahagaze ku marembo y'urusengero, wajya kubona ukabona umudamu araje ahagaze ahantu, ukamaze tuse kudahise winjira. Aya, kiriya kigabo kiri ku muryango gihobera abagore kikabagumana, barashize ntibashize. Agategereza, yava mu muryango ukabona abamama nka batanu barinjiye, bati: "Ahwi, turugezemo." Kubera iki? Abatangirira hanze ahobera, akanda akanda nk'ukanda imineke. Abantu bapfuye nabi. Itegeko rivuga ngo ntugasambane, uko rigenda ricika intege mu mitima y'abantu, hari n'igihe bizagera ibibwirizwa byerekeza ku mategeko 10 y'Imana musange mu madini ntibikigira gute, ntibikivugwa. Amadini yuzuyemo abantu b'abesikoro, b'abatubuzi, b'indaya, b'iki. Ujye ubwira abantu uti: "Yesu arabakiza." Muzamure akaboko mubwire Yesu ngo: "Dukize." Abantu bazamura amaboko bose bati: "Yesu dukize." Ubwira abantu uti: "Haguruka, buri wese narire, Yesu amuha ubugingo buhoraho." Abantu bamanura amarira bati: "Yesu duha ubugingo buhoraho." Umubwiriza ahita ababwira ati: "Mutahe, murabuhawe." Amen. Vuba bidatinze niko bizamera. Itegeko rya munani: ntukibe. Ugacunga umukecuru, abana be bamwe bari mu Burayi, abandi bari muri Amerika, ukamuhamagara: "Mukecuru, aha hantu bari hafi kuhacisha umuhanda, rero nari nakuboneye umukiriya wa miliyoni 10." Umukecuru ati: "Se mwana wanjye, 10 zavamo iki?" "Mukecuru, nutahagurisha bazaguha 90,000, kandi dore nuko mbabwira, mbagira inama nk'ubu ngubu pe, wagira ngo ni n'Imana inzanye." Umukecuru akakureba mu maso, yo wagira ngo ni Imana ikuzanye koko. "Mwana wa, reka nzifate." Wajya kubona ukabona ahantu haguzwe miliyoni 60. Umuntu yaporofise umukecuru utazi aho amakuru ageze. Wajya kubona ukabona umuntu yaparitse imodoka ku rusengero, abantu barimo barayizenguruka bavuga: "Yo, Imana yagusize amavuta." Uyu ni umugisha w'Imana wa hehe? Wayi, reka ngire ikintu mbabwira. Twigeze gusura umuntu, umuntu aramusengera, arangije amaze gusenga aravuga ngo: "Imana isubize aho yakuye." Ndamubwira nti: "Ntuzongere kuvuga gutyo, uzi yakuye? Uba uzi umuntu yakuye? Uwibye ubwo uba uvuze ngo azasubire kugira gute?" Umuntu wafashe crédit ya banki akaba arimo kurya nk'utabara, uba ushaka ko azasubirayo kwaka indi? Reka mbabwire, umuntu mujye mwitonda cyane. Umuntu Imana yahaye, iyo atanze ni nawe Imana isubiza aho yagize gute, yakuye. Nta muntu n'umwe uzanezezwa n'ibi bintu byo kwiba. Itegeko rya cyenda: ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe. Buriya rero iri tegeko ribuza kwica ijisho, kurembuza, gutanga ubutumwa runaka ukoresheje mu maso. Bishobora kubeshya rwose nk'aho ari amagambo y'ubigira. Gukabya inkuru y'ukuri ubigambiriye nako ni ukugira gute? Ni ukubeshya. Umunsi umwe abana bagiye kuririmba ari ubwa mbere, bava hano muri Kigali bajya ahantu mu Ruhango, bararirimba. Baririmbye, bwari ubwa mbere bagiye ahantu bakaririmba, bakabaha indirimbo nyinshi, bakabasaba indirimbo. Uwo mwana rero yaratashye. Noneho njye sinari najyanye nabo, ariko nari umuyobozi wabo. Ndababaza nti: "Ese byagenze gute?" Umwana yarambwiye ati: "Twaririmbye kugeza igihe abantu bose bakuyemo imyenda, bakaza bayizunguza bavuga ngo indi, indi." Mu by'ukuri bari babasabye indirimbo pe, ariko ibintu byo kuzunguza imyenda hejuru, ibyo nibyo bita amakabyankuru. Buriya rero reka ngire ikintu mbabwira: gukabya inkuru kugira ngo iryohere uyumva nako ni ukugira gute? Ni ukubeshya. Kuvuga ukoresheje amarenga ngo abantu batamenya ibyo urimo kuvuga, ugamije kuvuga ibinyoma cyangwa gukabya, ndetse no kuvuga ibiriho ariko mu buryo bwayobya, ni ukubeshya. Inama y'itorero igahamagara umuntu: "Ikibazo aba bantu babiri bafitanye, nibyo koko uriya musore yateye uyu mukobwa inda? Aya makuru waba uyaziho?" Ubwo ni pasiteri arimo arabaza umwizera, ni inama y'itorero. Umuntu agahaguruka: "Ni impamo y'Imana, ngize umugisha, mwakoze kumpamagara. Aba bavandimwe ndabazi, twaranabanye pe, ntitwabanyera, ntitwabanye rwose. Pasiteri, nawe urakoze kumbaza ikibazo cyiza, kumbaza ngo ese ngo aba bantu ngo umwe yateye inda undi cyangwa ni impamo pe, byaba ari ibintu bisa no kuruhanya, kubera ko pasiteri, buriya rega Imana niyo izi umutima w'umuntu, Imana niyo izi umutima w'umuntu, kandi buriya Imana ibiza abantu bayo. Njyewe imbere yanjye, njye sinjya mbeshya pe, sinjya mbeshya imbere y'Imana, ni impamo, dore muzane na Bibiliya nyirahirireho rwose pe." Pasiteri akambwira ati: "Dufite iminota mike, tubwire, hari icyo ubiziho?" Erega isi buriya irazenguruka pe, isi irazenguruka, ukajya kubona ukabona ibintu birabaye rwose. Namwe mufite abana pe, mufite abana, hari ikintu murimo kumva mura." Umuntu akamara isaha inama y'itorero, abantu barangiza batumva: "Rero dore isaha twari twihaye inama irarangiye rwose pe." Ni impamvu reka ngire ikintu babwira: buriya ngiye nubaha Imana, nababwiye ngo muzane na Bibiliya nyirahirireho. Njyewe ikintu nzi ndakivuga, n'icyo ntazi singivuga. Yarangiza ukamazi uti: "Se bateranye inda?" Reka, ubu se nababwira ngo yego, ubu nababwira ngo hoya? Mbega njyewe biba biri mu mutima, mba sinzi kwisobanura, njya ngira ibibazo byo kwisobanura. Ariko indyarya nk'izi zirahari, kandi iyo asohotse mu nama y'itorero aravuga ntavuga. Nshuti zanjye, uko nako ni ukubeshya. Ijambo ry'Imana kandi rivuga ko umuntu wese ubeshya n'ukunda kubeshya akabikora, harya bafite intebe mu bwami bw'Imana mo imbere? Bafite intebe mu muryango w'ijuru? Bibiliya yavuze ko bazaba he? Ku bw'ibyo rero, abantu benshi twicaye hano turi abakandida bo kuba hanze y'ijuru, uretse Kirisito wenyine waza dukingura amarembo tukinjira. Ikintu cyitwa ikinyoma cyamaze kuba ikintu gikomeye. Umva, uvukira mu kinyoma, iso cyangwa nyoko bakwesikorotse, ugakura nawe uri umwesikoro, ugatereta umukobwa mu bwesikoro, mugakora ubukwe mu buryo bw'ubwesikoro, n'umwana wa mbere mubyaye mukamubyara mu bwesikoro, ubuzima bwawe bukazaba ikinyoma, n'umunsi wapfuye uri mubi bakabeshya ngo wari umuntu mwiza, ukaba ushyinguwe no mu cyesikoro. Itegeko Imana yatanze rya 10 riravuga ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe. Ya, ahangaha abagabo barashize. Ariko kuki Bibiliya yavuze ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ikavuga ngo ntukifuze umugore wa mugenzi wawe? Kuki itavuze ngo ntukifuze umugabo wa mugenzi wawe? Nuko buriya nagira ngo mbabwire, Satani ni umuhanga. Satani arabizi ko abadamu ari abanyantege nkeya, kubafata arabizi ko byoroshye. Satani yize Bibiliya, arabizi ko Bibiliya ivuga ko abadamu ari inzabya zigize gute? Zoroshye. Ku bw'ibyo rero, Satani yateganyije ko abadamu ubwo ari inzabya azaza bamenagurira aho ageze gute? Aho ashatse. Urwabya rukorwa muke, none ibumba rirameneka ntirimeneka? Hari igihe rero intege nke zawe, buriya nagira ngo mbabwire, uramutse ufashe ikibindi ukagitereka, harya ikibindi bagitereka ku kipasita? Urugata, yego. Warangiza ukagitereka ahantu hafite umutekano, ukakirinda izuba ryinshi, kandi ukazaza ugishyiramo ibintu byubashywe, cyazamenekara? Ubu ni abantu muri mwe bagiye bakura, umubyeyi wawe akakubwira ati: "Iki kibindi, iki ngiki, njyewe nza muri uru rugo nakoze ubukwe, abasaza baje bametse, nicyo bagize gute?" Wareba ukabona kimaze imyaka 30. Agaciro k'umudamu, kugira ngo atazameneka, kuko ari urwabya rworoshye, agomba guhora hafi ya Kirisito, Kirisito akamushakira umutekano. Itegeko ry'Imana ridusaba twebwe abagabo kurinda abagore bacu, kuko badahwanyije natwe gukomera, niko Bibiliya ivuga. Ariko abagore b'uyu munsi wa none barimo bariyumva kubera ko bafite amafaranga, bafite amashuri, amasura meza, amategeko y'iterambere. Umudamu aricara akareba umugabo, akamubwira ati: "We, isi yaragusize wowe, ngaya amatama yakore, mureba aho urara." Umudamu aricara akabwira umugabo ati: "Uko nsa, reba uko nsa, wireba nawe ukuza, ari njye nawe ninde wajya ku isoko akaharara?" Umugabo akareba: "Mfite abantu benshi baba banshaka, kuba ubona tubana ni nka poromosiyo naguhaye." Satani azakureka. Ugende ejo bundi mwumvishe amateka, maze kumva amateka abiri y'abantu bajya gusambana ahantu bakagira gute? Bakagwa. Iyo Satani yavumbuye kuri urwabya, aho wagiye niho akumenera. Musabe Imana mube hafi. Eva yibwiye yuko atandukanye na Adamu bitamubuza kuba umudamu. Karabaye, ntikabaye? Karabaye. Inshuti zanjye, mu kwihuta, iri tegeko ritubuza kwifuza ibintu byose. Itegeko rya 10 rikora ku muzi w'ibyaha byose, kuko ribuzanye icyifuzo cyo gukurura wishyira, ari nacyo soko y'igikorwa cy'icyaha. Kwifuza niyo nkomoko yo kwica amategeko yose y'Imana. Bantu b'Imana, kuri uyu musozo w'iki cyigisho ntabwo nabura kubabwira amagambo akomeye. Icyumweru cyagize imbaraga gute? Nigeze gukurikirana amakuru, nsanga mu minsi ishize hari igishushanyo cyakozwe gihenze cyane cyashyizwe i Madrid. Iki gishushanyo cyari igishushanyo cy'umugabo witwa Constantino. Constantino ni umwami w'abami wafatanyije ubupagani n'ubukristo. Ndetse Constantino uyu niwe washyizeho itegeko ry'icyumweru, abwira abakristo kuzaza bareka gusenga ku isabato, bakazaza basenga ku cyumweru. Ibi bintu yabikoze mu mwaka wa 321. Nari ndimo rero kureba kuri interinete icyo gishushanyo. Bafashe Constantino, bakora igishushanyo cye kirekire, yicaye afite inkoni y'icyuma bigaragaza ububasha bwo kuyobora, ariko mu kiganza cye afitemo isi. Barangije barandika kuri icyo gishushanyo, ni ku kinyamakuru cya VOA, barandika ngo iki gishushanyo gifite impinduka kizazana mu mitekerereze y'abantu. Iki gishushanyo, aya makuru mbabwira ni amakuru yashyizweho mu kwezi kwa kabiri, itariki 6, 2024, nibwo icyo gishushanyo bari barimo kugitaha i Roma. Bivuze ngo iki rero? Isi igiye kwinjira mu bihe nk'ibyo yinjiyemo mu gihe cyande? Cya Constantino, aho umugabo wayoboraga isi yose, wari umupfumu, wari ufite ibintu by'ubupfumu, yabwiye abakirisita, akababwira ati: "Mpindutse umukirisitu." Arangije araza ababeshya ko yihannye, arangije atangira gutobatoba iby'Imana, Bibiliya yegezayo, ibintu byose arabizambya, icyumweru kijya mu mwanya w'isabato, abantu abaha uburenganzira, abayoboraga itorero barazamuka, batangira gukomerwa amashyi yo muri leta, ibintu biragenda birazamba. Isi niho yongeye kwerekera. Inshuti zanjye, amagambo akomeye nasomye mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, twerekeza ku musozo: kwihana bya nyirarureshwa kwa Constantino kwabaye mu ntangiriro z'ikinyejana cya kane kwanejeje abantu cyane, maze ingeso mbi zihera ko zinjira mu itorero ziyoberanyije zisa n'ubutungane. Ubwo konona itorero byariyongereye kandi bikorwa vuba cyane. Ubupagani bwasaga n'ubwamaze gutsindwa, ariko nibwo bwatsinze. Imikorere yabwo niyo yategekaga itorero. Inyigisho z'ubupagani, imihango y'ubupagani ndetse n'imigenzo yabwo ishingiye ku kwizera imbaraga z'ubupfumu byinjijwe mu myizerere no mu misengere by'abiyitaga abayoboke bande? Ba Kristo. Constantino yo niwe wakoze amahano. Bivuze ngo iki rero? Kuba bongeye gukora igishushanyo cye, barashaka ko leta z'isi zongera kuyoborwa n'umuntu umwe, kandi barashaka ko icyumweru cyongera kugira imbaraga ku munsi w'isabato. Bafite ikintu barimo gushaka. Kubera iki? Ngo Constantino yari agendereye iki? Ikintu cya mbere, gutuma abantu bongera gusenga ikigirwamana cy'izuba. Ikindi kandi, amahanga yo mu isi yari afite intambara n'ibibazo, ngo yashakaga gukontorora isi akoresheje idini ryari rikunzwe cyane. N'uyu munsi wa none itegeko ry'icyumweru rizazamuka riturutse mu idini rikunzwe cyane, ushobora gucamo ugakontorora isi. Constantino yagerageje gufata ubupagani ngo abuhuze n'ubukirisitu kugira ngo bihinduke amababa abiri aragurukiraho isi yose akayigarurira. Inshuti zanjye, ntabwo nabura kubabwira yuko uyu munsi turi ku musozo w'ibihe. Mu gitabo cy'Umugenzi, Mukristo yavuze amagambo akomeye. Igitabo cy'Umugenzi, volume ya 5, umwanditsi w'iki gitabo. Yitwaga Yohana Bunyane. Yavukiye mu Bwongereza mu mwaka w'1628. Se wa Yohana Bunyane yari umucuzi, kandi nawe yize uwo mwuga. Iki ni igitabo cy'Abaprotestani, ni igitabo cy'abarokore, Igitabo cy'Umugenzi, volume ya 5 niyo ndimo, page ya 5, volume ya 1 niyo ndimo gusoma. Kandi nawe yize uwo mwuga. Yize imyaka mike gusa mu ishuri ry'abana, yiga gusoma no kwandika. Yari afite ubwenge bwa kavukire. Nubwo yari azi kwandika no gusoma, imyandikire y'iteka yabonekagamo amakosa. Bibiliya iravuga ngo iki rero? Iki gitabo kiravuga ngo iki? Akiri umusore, Yohana uyu wanditse Igitabo cy'Umugenzi yakundaga gukora ibyaha cyane, ariko yabikoranaga umutima umurega. Hari abantu bakora ibyaha bakaba nta mutima ukibarega urimo. Abo ngabo bari mu rugendo rwerekeza ku gutuka Umwuka Wera. Ariko umuntu ukora icyaha umutima ukamurya, akaryama ntasinzire, akumva arashaka Imana ngo imutabare, umutima we ugahora wumva utanezejwe n'ibyaha arimo gukora, uyu aba afite imbaraga y'Imana imurembuza. Akiri umusore rero yakundaga gukora ibyaha, ariko yabikoranaga umutima umurega. Yari azi ko Imana izabimubaza. Umunsi umwe rero yumvise bigisha ku cyaha cyo kwica isabato. Yumva ijwi ry'Imana mu mutima we rimubaza riti: "Urahitamo kureka iki? Kureka ibyaha byawe ukazajya mu ijuru, cyangwa kubikomeza ukazajya muri gehenomu?" Iki gitabo cyerekana ko kwica isabato ari iki? Ari icyaha. Waba ubizi, waba utabizi, waba waramenye isabato, ukaba uri Umudivanisite, ukaba uyikandagira kugira ngo urugo rwawe ruse neza, ufate neza abawe, waba ukandagira isabato kugira ngo unezeze shobuja, ukwiye guhaguruka hano uzi ko gukandagira isabato ari iki? Ari icyaha. Noneho rero agira ubwoba bwinshi cyane amaze kubwirwa ko kwica isabato ari icyaha, ko nawe yarayicaga, maze ariheba, yibwira ko atagishobora gukizwa. Bukeye ahura n'abagore batatu bakijijwe. Amen. Ni iki kiranga abantu bakijijwe rero? Baganiraga iby'Imana. Icyo ni ikintu cya mbere. Buriya nubona abantu baganira ibintu by'Imana mu ngo zabo, wabatungura ugasanga baraganira ibintu by'Imana, biba bigaragaza ko Imana yageze mu buzima bwabo. Baganiraga iby'Imana, bari bahagaze ku irembo ry'urugo, atangazwa n'amahoro yabo. Amen. Bari bafite amahoro mu mutima kugeza ubwo ayo mahoro agaragara mu maso. Atangazwa n'ubuhamya bwabo. Amen. Bari bafite ubuhamya, kandi bari bafite ubuhamya bwo kubabarirwa ibyaha no gukizwa n'Umwami Yesu. Abarebye amenya ko abo bagore babonye Yesu koko. Ndasaba Imana muri uyu mugoroba ngo iduhindure abantu bamenye Imana, kugira ngo abantu batureba babone ubuhamya bwacu, babone amahoro dufite, bumve amagambo tuvuga, bajye bavuga bati: "Aba bantu babonye Yesu koko." Nshuti zanjye, nagira mbabwire muri uyu mugoroba ngo Yesu Kirisito afite icyo ashaka gukora. Umuntu wese ufite mu mutima we umushinga wo kugira ngo Imana yandike amategeko yayo mu mutima we, uwo muntu arahirwa, kandi Imana yiteguye gutangira kubikora iturutse uyu munsi. Ariko umuntu ukomeza gukandagira ukuri yamaze kukumenya, aya magambo mwize muri uyu mugoroba, aya magambo abamarayika b'Imana bari kumwe namwe babasobanuriraga kandi babaganirije, aya magambo muzayabazwa. Ariko nanone kuri bamwe aya magambo agiye guhinduka inkingi z'urwego buririraho basabana n'Imana bundi bushyashya. Imana yo mu ijuru bamera umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo muri uyu mwanya mbasabe muhaguruke. Kunda muri uyu mugoroba, ninde muntu uri hano nashaka bumwe ubwira Imana ngo: "Mana, sinifuza kumera nk'Abisiraheli wahaye amategeko barangiza bagasubira mu bigirwamana. Ndashaka yuko amategeko yawe 10 yandika mu mutima wanjye, kugira ngo intambwe zanjye n'amahitamo yanjye bijye biyoborwa n'ijambo ryawe. Kandi uhereye uyu munsi umpe isezerano ryerekana yuko nzinjira mu bwami bwawe, kuko nsanze abakora ibyaha bagakandagira amategeko yawe nk'uko nyakandagira batazinjira mu bwami bwawe. Yesu Kirisito, nyandikira urwandiko rw'uko nzinjira mu bwami bwawe. Ubwo kwica isabato ari icyaha nkaba narayishe, gira icyo ukorera ubuzima bwanjye kandi umpe ubutwari budasanzwe." Niba hari umuntu ufite intambara mu mutima, akaba yumva afite umuriro urimo kwaka mu mutima wo kwiyegurira Imana, tera intambwe uze dusenge niba uhari. Imana ibahe umugisha. Tera intambwe uze dusenge. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Uyu mugoroba ni umugoroba udasanzwe. Dufite ibihe byiza. Dufite Imana idukunda. Uyu mugoroba dufite Imana igiye kuduha amasezerano. Winjire mu ishyo rye. Amen. Imana ibahe umugisha. Uzaruhukira. Imana ibahe umugisha. Yesu Kirisito arimo arararika: "Ngwino ukiri muto, ukiri muto, witinda mu byaha. Ngwino winjire, uzarindwa rwose. Ngwino wibere mu mahoro." Wibere mu mahoro. Yesu aragutarura n'urukundo. Aragutarura. Kandi arimo arakubwira ngo: "Wa mpabe we." Ati: "Wa mpabe we, ngwino unsange." Yesu niwe urimo guhamagara muri uyu mwanya. Dore Umukiza arategereje, Yesu. Amen. Mungeri wanjye. Reka badushyirireho indirimbo igiye gusoza.